none ndabanza nshima imana kubera ko yanshoboje kugera hano kubera ko urugendo rurerure cyane nkuko mubizi ndaza gutanga ikizamini ariko kitagoye cyane maybe we need to reduce the light here okay ikiganiro cyanjye rero narifite bibiri ariko nabishize muri kimwe kubera umwanya tutashoboye kubahiriza uko twagombaga kugenda narizi ko muri Amerika bajya bubahiriza umwanya njye nageze hano n'abo twari turi kumwe dusanga harakinze tukimera nka wa mugabo wageze mu gatanu aravuga ngo ntabwo karimwe icyo ni ikintu cya mbere nabanenze n'abandi wenda baraza kubivuga ntabwo twabagambye ibyo twavuze nibyo mbabwiye ntabwo kuza hano bivuze yuko tugomba kwibagirwa the best practice umwarimu rero aho dutandukaniye n'abandi ni uko iyo ari umukara tuvuga umukara yaba ari umweru tukavuga ko ari umweru ubwo nimva hano navuze nabi uze kubyihanganira kandi nubabara bwo ni ukuvuga ngo ni umuti uza kugukiza so kohereza gahunda ni ibintu byiza cyane so urabona umwanya twatakaje ni ukuvuga ngo hari ibyo njyewe navuye mu Rwanda nateguye ibiganiro bibiri nabifatiye n'umwanya Michel arabizi ku buryo najyamaga wenda nka saa saba saa munani kugira ngo mbitegure for your benefit ariko ubwo kimwe twakiretse ubwo ndabahereza ikijyanye n'umwanya wanyu mwateguye title yanjye iravuga ngo education for personal and societal development nagize ikibazo kimwe kuvuga nyuma ya Jean Paul na Madame Seraphine byanyibukije umunsi nja igitarama bantumiye kubwiriza ongereyo nsanga mutagiri nawe bamutumye ndavuga ati aba bantu kuki batumiye bazi ko namutagira hari je sinabyize sinize teoloji ndagira mwese muravuga muzimbe bamwe nimwe yarabareze avuga se soke ntahe bavuga ati sinagize ikibazo noneho gasenga nkubwa niyo bareka basi ngo mvuge mbere n'utwo nari mfite tuvuga ataza kutuvuga kose so bize amahirwe abarije uza kuvuga mbere ariko urumva ubwoba nari mfite nibwo nagize n'ubundi igihe Jean Paul yavugaga na Madame Seraphine usize bavuze turaze kuzuzanya ntabwo bavuze mu by'ukuri bitandukanye n'ibyo nza kuvuga kandi abakuru bavuga ko ibiganiro biryoha ari uko bisubirwa ikiganiro cyanjye kiri mu byiciro navuga kuri bitanu ariko ntabwo bitinda icya mbere ni uko ngaragaza uko umuntu yiteza imbere binyuze mu burezi cyangwa se no mu bundi buryo butandukanye kugira ngo abone ubushobozi ashaka icya kabiri ndaza kugaragaza yuko education ni investissement cyangwa se ni igishoro umuntu agomba gushora byanze bikunze ngaragaze n'uburyo kwiga cyangwa se ubumenyi bugufasha kwiteza imbere hanyuma nanone ngaragaze natanga ingero zimwe zijyanye n'inzira nanyuzemo nanjye nk'umwana wanyu kugira ngo wenda barumuna bacu bari hano nabo wenda bigire icyo byabafasha mu gutekereza hanyuma nanone ngaragaze iyo wize icyo bigufasha mu guteza imbere umuryango mugari cyangwa se sosiyete utuyemo next ndahera ku bintu bitatu byavuzwe n'abandi banyabwenge ndetse n'ibiva no mu ijambo ry'imana twese twemera iriya nteruro ya mbere avuga ngo train up a child in the way that he should go and when he is old will not depart from it aha ni mu migani igice cya 22 umurongo wa 6 uvuga ngo wereke umwana wawe inzira agomba kunyuramo akiri muto kugira ngo atazayiteshukaho ikintu gikomeye cyane imigani muziko yanditswe na Salomo yari umwe mu banyabwenge bakomeye ubu yari yabibonye ko
munafashe umwanya uhagije wo kwigisha umwana akamurera akiri muto azananga agaciro twavugaga ibyiza agomba gukora ntabwo abireka kubera ko aba yarabonye umwanya uhagije wo kuzigishwa undi mugabo nawe aravuga ngo it's from Chinese quotation rather than if you plan for a year plant a seed if you plan for 10 years then plant a tree if it is for 100 years teach the people now when you sow a seed once you will reap a single harvest when you teach the people you will reap 100 harvests ekra ngo bimwe murabyumva bivuze yuko ne ushaka gushiraho igena migambi igiye kirekire no kugomba kwigisha abantu bivuze yuko imigambi dufite yose itandukanye iriya twavugaga zaba ari byo gufasha igihugu cyacu zaba ari byo gufasha umuryango mugari nta yindi nzira byanyuramo utabanje kwigisha abantu kubigisha no kuvuga ngo uburimo kubategurira kugira ubushobozi buzatuma bakora ibijyanye n'ibyo genamigambi bamwashyizeho cyangwa se that plan you have planned for 100 years nanone Kofi Annan uramuzi mwese yaravuze ngo the universe must become a primary tool for Africa's development in the new century universities can help develop African expertise they can enhance the analysis of African problems strengthen domestic institutions serve as a model environment for the practice of good governance conflict resolution in respect of human rights and enable African academics to play an active part in the global community of scholars. So you know for now rumba uzavuze nawe hari ni nkawe bikubiye mu bibazo zose Afrika yari fite ashaka kwerekana ko university chapters za kaminuza abari muri mu bushakashatsi abari mu kwigisha bagomba kugira uruhare mu bibazo Afrika yari fite cyo gihe cyo usize ko nubwo ikiyo byinshi bitararanye. Next. So it's like Ramango, it all starts with a vision of your life. Kugira ngo wigishe cyangwa se wige biterwa n'intego cyangwa se niyerekwa ufite ku buzima bwawe. Iyo umwana akiri muto ndaza kubibereka ni twebwe ababyeyi tumutekerereza. Ndagira ngo abenshi iyo mwigishaga abana mwarababwira ngo genda wige uzabe nk'umwana wo kwa kanaka. Raza kureba uburyo zadufashije cyangwa se zanadushubije inyuma ariko ikintu cyose ubwo ndabona mugaga ko audience yanjye ufite ari nziza ni ukuvuga ngo n'imyaka waba urimo yose niba utarageze umwanya wo gutekereza ku cyerekezo cy'ubuzima bwawe ubuzima as an investment ubuzima nk'igishoro Imana yaguhaye udafiteho control abanyarwanda bafite indirimbo imwe bajya barimbaga bavuga ngo niki watanze kugira ngo ube ukiriho so kuba ukiriho hari ikintu uzaza bikunze ugomba gukora nicyo gituma Imana ikikurinze kugira ngo icyo kivi wagombaga kusa ubanza ucyuse usanga problemu ni uko abantu benshi batabizi tubaho ubayeho nk'umuntu udafite icyerekezo nta wagutandukaniye no kubaho nk'uko inyamaswa zibaho nazo ariko ubayeho nk'umuntu niwe utandukana n'inyamaswa kuko uricara ukibaza ibibazo bigera nko kuri bitatu bikomeye uribaza ukavuga ngo ndinde uwamaye ndinde uwamaye cya kabiri uribaza ukavuga tese ibibazo ndimo guhura nabyo bijyanye no gutembere kwanjye ni gute nshobora kubikemura ngenyine nk'umuntu icya gatatu gishobora kuza gikomeye ni ukwibaza uruhare rwawe ufite mu guhindura iyi si kugira ngo igire agaciro cyangwa se ukomeze uyibungabunge nk'uko ugomba kubigira mu ruhare na A vision is a powerful sense of what needs to be done and the initiative to take hold of it and work towards its completion. Rwakura mutsugizere kwa igeryo cyose. Ariko ntugire ibyukora kugira ngo urigereho. Ntacyo zaba bimaze. Uratukana wa wundi utarantekeje kuko nta there is no any sense of accountability azagira kwera ko atakoze icyo cyo. Ariko wewe ntugitekeza warangiza ntukikora. Then you have to be accountable. Have to be accountable. Buri hamwe n'indutakoze mu myaka yacu no mu gihe cyacu
which we have to be accountable. Sounds like this. Iyo tuvuze ko tukiri inyuma, nuguwa or someone has been responsible in the history. Natwe rero niba ntabyo turimo gukora uyu munsi, we are going to be responsible of the current history we are creating. Nuguwa ngo amateka turimo gushyiraho uyu munsi ni twebwe areba. Next. Natanze ino framework kugira ngo turebe uko umuntu atekereza kwiteza imbere. Personal development, we just gonna be musician with Tando Kanye. Hariho hari ikintu cya mbere kijyanye na improving self-awareness. Kugira ngo witeze imbere wenyine ni uko waza kwiga ukamenya ibintu ukumva ukeneye kumenya. You have that curiosity of knowing. Ugomba kwicara ukumva ko hari ikintu ugomba kumenya. Ntabwo uzi byose. Ntabwo uzi byose. Mu cyumweru gishize, rero ni icyumweru mbere y'uko mpakuruka, hari aho natangiye ikiganiro mu bandi barimu bagenzi banjye ba kaminuza. Babwira ko nubwo mwaba mufite titre za professora, doctora n'ibiki byose, ntibivuze ko mutagomba kwiga. Kuko kwiga ntabwo bihagana. So iyo umuntu yica rero akumva adafite amatsiko yo kumenya ikintu runaka, uba ufite ikibazo gikomeye cyane. Ikindi ni ukuvuga ngo you need to improve your self-knowledge. Buri hariho knowledge hakaba na intelligence. Ega muzi ko bitandukanye byombi. Hariho ubumenyi n'ubwenge. Umuntu uwo ari we wese avuka afite ubwenge. Niyo mpamvu umwana avuka ukabona ko arakora ibintu ukibaza how happen arimo gukora bintu nuko afite ubwenge karemano Imana yamuremye ariko ubumenyi burahaba ukiri umuto ugakura imyaka waba urimo yose ugomba gushakisha ubwo bumenyi urabwiga mu ishuri mu buzima unyuramo aho utuye aho uri hose ngo n'ubumenyi ubona. So aho dutandukanye rero ni uburyo wo gukoresha bwa bwenge mu gusobanukirwa cyangwa se no kubona bwa bumenyi bundi bukenewe. Ariko twese turabufite, ntawavutse adafite a certain degree y'ubwenge Imana yamuhaye. So kandi ubwenge rero uko bukoresha nabo, you have to be accounted. Niba utabukoresha neza ngo ubukoreshe to the maximum, then you should be accountable. Ubwenge Imana yaduhaye tugomba kubukoresha. Now ikindi, building or renewing identity. Ndumva mwakivuze nacyo kenshi, umuntu arimo kwiyubaka ubushaka ndetse no kubaka identity ya cyangwa se identity ya. So identity ntabwo uyihabwa n'abandi, uyihabwa nawe wenyine. Siko bimeze. Nta bandi baguha identity. Iyo baguha is a wrong one. Ariko iyo wiha, that's the only identity that we deserve. Niwe wiha. So niba twicara uyu munsi turimo kuvuga ku bijyanye n'ubwoko bwacu, muzi ko hariho n'abandi babiharaniye cyane kugira ngo n'izina ryo kwita umunyamurenge ribeho. Ibyo abasaza badukuriye barabizi, n'ababajije amateka murabizi ko byagenze. Kandi ntibyasaza abantu bangana nana, byasaza umubare w'abantu barindwi cyangwa se niba bari benshi bari cumi na babiri. And it happened. Kandi byarakozwe, byarabaye. So developing strength or talents. Ni ukuvuga ngo iyo urimo kwiga ubushaka kugira ngo impano ikurimo yaguke. Ubundi impano ni iki? Hari ukuntu nasobanukiwe neza n'ijambo ryitwa impano, a gift. A gift ntabwo ari ikintu baguha, ahubwo ni ikintu utanga. Urabyumva neza? A gift, my gift, impano njyewe mfite ni ikintu uzasiga hano ku isi. There is a gift I need to give to the world, to my community, to the society. Ariko ntabwo ari byo bazampa njyewe, njyewe icyo nzasigaho, icyo nzagikorera niyo mpano. Tugomba kuzumva neza. Talents
nibaru ririmba nibaru shobora kwandika twese udufite utuntu dutandukanye umuntu ashobora kwikorera. So as you educate yourself, you are expanding those talents. Urimo kuzagura byanze bikunze. Ikindi nanone, wealth, you can create also wealth. Hangari ni bikunze kugira ubutunzi kubukorera ukabubona ni byiza cyane. Gusa no kuza kureba icyo tugukoresha tumaze kubona n'uburyo bukuyobora cyangwa se wowe uyobora. Hakaba spiritual development, asi matinda my pastor Bishop Rutambwa araza kuhavuga twebwe muri academia buri muntu yemerwa mu mwanya wiwe. Ubwo rero ubwo nagize amahirwe nkavugana mbere yiwe bumvise sinabivuga araza kubivuga araza kubikurikira. He is a good expert on that. So spiritual development, usanachi vivuze, nuko ukenera gukura mu buryo bw'umwuka. Ibyo urabikeneye cyane. Urabikeneye bitewe no kwizera kwawe. No, ibyo byose tuzaza kubivuga, araza kubisobanura. Now building human capital, buriya muri production system, abize economy cyangwa se twe twiga economy batubwira, batubwira ibintu bitatu bikomeye, bituma haba ubusanzwe. Uvuga ngo no labor, amaboko dukoresha, hakaba ubutaka dukenera, hakaba n'ikindi na capital. So your capital rero ushobora kuba ari amafaranga, ushobora kuba ari ibyuma, ushobora kuba icyo ufite cyose gituma noneho uproduce cyangwa se ugira umusaruro runaka. So hariya rero human capital, iyo urimo kwiga, ni uvuga ngo urimo gutyaza the capacity that is within you kugira ngo ushobore kuba waproduce neza. Niba umwana agiye ku ishuri nabonye ko turimo gukoresha iyi screen, ibi ntabwo twari tuzi. Twabimenye kubera ko hari abantu bize bakanabidevelopa bagatuma bibaho. Kugira ngo twandike kuriya biva mu kwiga no kwigira ku bana, ntabwo twari dusanzwe tuzi. Ariko kubera kwiga ukayumva bigatuma noneho ubu ndimo nakoresha uburyo bubiri. Ndimo ndavuga mukanabibona hariya mu buryo bw'imyigishirize bituma uzumva vuba cyane mu buryo bworoshye. So that's very important. Human capital is very important. Nanone ugomba gukora neza lifestyle ikaba enhanced na quality of life, uburyo uhayeho bigatandukana. So iyo wize warangiza n'ubuzima bwawe ntibutandukane n'utangize, your investment is not really valuable. Ntabwo ifite agaciro. Ikindi nanone ubuzima bukaba bwaba improved. Ikindi fulfilling aspirations. Aspirations ni ikintu gikomeye. Buriya isheke uzagira mu buzima mu myaka yawe yose yo kubaho ni ugupfa utaragera ku cyo wifuzaga kugeraho. Siko bimeze. That's the only. Niba warapanze kugera muri Americans one of your dreams as the main aspiration, niba warageze ubwo wageze wagombaga. Reka muri hano ko muragira ngo biroroshe. Hariya hari abinjira mawe kugira ngo bazaje muri hano. Murabizi, ntabwo mwarabibonye. But that's very short term. You need igihe gito cyane. So, executing personal development plans, ni ukuvuga ngo nk'umuntu nawe ufite imigambi yawe wenyine wishimyeho, ushaka kugeraho ku isi, isi nayo ikazamenya ko hari umuntu wahaba. The world should know that someone has existed. The world should not remain the way it found it. Niba mwarasanze Amerika yubatse gutya, so what does it mean you staying here without making any potential change? Niba wowe ngo bazaguhemo n'abandi bantu bavuye muri Congo baraje barahatura kubera ubumenyi bwabo, dore Amerika uko iteye imbere. At least the world should remember what you have done in this world. Next, my dear. So, investment in human capital is very a key determinant of quality service delivery. Impamvu rero tugomba gushora muri education. Ntekereza ko bitakagombye kumvuna kuwigisha impamvu tugomba kwigisha abana. Kuko muzi ko mwabiharaniye kera cyane. Niba mutaranabiharaniye ababyeyi banyu, kuvuga ngo umubyeyi yicare agurishe inka kugira ngo ujye kwiga ariyo yonyine afite, it means a lot.
Nukuwa kwa yari yara tuzumu fise yungvako, you will need this education. So nukuwa ngo, human capital as a factor of production, niba wigari ko ubujyo kore ibintu bitandukanye nuko wabikora gutariga cyangwa se bitandukanye n'utarize. The investment in education does not add any value to ubuzima bwawe. Wende kindi nuko education begins in early childhood, including prenatal and early child nutrition. Iki nacyo nagirango wenda ababyeyi tubakanguriyeho cyane. Wenda hano murabizi ko abikora ariko iyo umwana avutse akivuka ataranavuka akiri mu nda ategereje kuvuka ari uburyo umubyeyi agomba kumwitaho zanze rikuze wenda abaganga barabizi kumusha bashaka kuza kubivuga ikindi nanone impamvu umwana akura neza afite n'ubwenge afite na kapasite yo gutekereza n'uburyo wamufashe akiri mu nda yanavuka ukamufata neza ukamuha indyo yuzuye ikwiye kabisa noneho agakura afite iyo kapasite yo gutekereza no gukora ibindi bintu bikomeye. Mu Rwanda hari inyito tuvuga ngo turinde abana kugwingira. Kugwingira ni ukuvuga ngo umwana so afite ibiro bijyanye n'imyaka atakagombye bitajyanye n'imyaka afite cyangwa se n'uburebure afite ntibujyanye n'imyaka yakagombye kuba afite. So urumva babaye n'ikibazo mu buryo bw'imirire no gufata umwana neza. So education rero itangira uburyo utangira gutoza umwana uburyo agomba gukura agakura afite ibintu bimukwiriye. Rero niba tuvuga ko abana bacu barimo gukura hirya no hino murabizi ko hari abantu bari mu muhanda ahantu hatandukanye ubuzima babayemo urumva ko iyi principle sinzi ko bashobora kuyubahiriza. Ikibazo gikomeye cyane, ikibazo gikomeye. So next wenda next ibi ni bimwe n'ibintu yarimaze kuvuga. Next na ikindi kintu gikomeye muri education cyangwa se mu burezi hari ukwiga ibintu bitajyanye n'ibikenewe ku isoko. Sinzi ntabwo bigomba ngo umenye ikintu icyo ari cyo cyose, ugomba kwiga ikintu kijyanye n'igikenewe ku isoko. You sit down ukibaza ati se hano muri Amerika niho muri benshi, niki abana bacu bashobora kwiga nubwo tutarakenewe ubunyine ariko kizakenerwa mu myaka iri imbere. Kugira ngo bitekereze no gufata umwanya uhagije wo kwicara ukareba the market status, uko isoko rihagaze ry'umurimo, ukareba uko abantu bagenda bakenerwa. Ntabwo ari ngombwa ngo twige ibyo kanaka yize, ureka nige ngo nk'umwana wo kwa kanaka ngo yize ibintu nawe ari byo uzi. Nagira ngo ibyo twabivuye rero nigeze kwicara umwaka wose nanze kwiga normal primaire cyangwa se pedagogy. Muzi ko abantu benshi ariyo bigaga ruguru. Noneho hari abaye greve mubwira cyangwa se nawe nari ndi Burundi ngarutse baravuga ati noneho ngo hari ishuri wari urimo nari muri biyoloji shimi kuri za wadi genda noneho wige pedagogy hariya irahari. Ntabwo nayiga, ntabwo nzaba umwarimu nubwo naje kumubona. Ntabwo nshaka kwiga pedagogy, twese tuziga pedagogy bishoboke. Kandi urumva icyo gihe muri za 1992 nicaye umwaka wose mfata ikoni ndaragira kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu kugeza igihe nzabona siyanse niba ari biyoloji cyangwa se math physics, kuko numvaga ibyo ngomba kwiga. Abantu bavuga are you crazy, muri umusaza utaye umwaka wose nyamara nubwo ntaye umwaka wose ariko ngomba gukora icyo numva nshaka. Ntabwo ari ikintu icyo ari cyo cyose tugomba kwiga, ugomba kwiga ikintu kuko nabonaga icyo gihe ntabwo ndetse niba dufite abarimu bose siyanse nta bandi tuzakina. So nukuwa umuntu agomba kwicara akareba ikintu kiri ku isoko, niba waramaze kwiga wararangije kwiga urebere abana bawe ubafashe guhitamo ibintu bibagirira akamaro. Niyo mpamvu usanga kenshi why do we find many people out there without jobs, nuko ibintu bize bitajyanye n'ibyo isoko rikeneye. Ntabwo tugomba kwiga ikintu ngo ni ukwiga because of school fees cyangwa se because of the environment cyangwa se because of the distance. Wiga ikintu cyangwa se ufashe kwiga umwana ikintu ubona rero kizamugirira akamaro. Ikindi nanone navuga ni ku bijyanye na youth employment and innovation. Buriya wize ibintu byose mubona ntushaka kwereka ku ntebe wicaye. Someone had thought uburyo uzakenera intebe yo kwicara bitandukanye n'iriya wari usanzwe wicara, atekereza kuyishyiraho. So iyo wicaye ntutekereze ikintu gishaje mu byo wize,
Donc, innovation, need to mow technology, need to mow women, need to mow women with Hindura is. So, no one will go to Manu Hanji, who get a week, no one was so large, Bagomba, quick, and your man won't if you could be coming. They take much time to invest in people who innovate. Murabizi is Singapore, Kui Vigenza, Murabizi is South Korea, the world because of Vigenza, Murabizi is China Revolution, Kuwa Vigenza, no one in our 900. So, go on, go quick, Kisha, go back quick, and confit your esprit, you can fumble Kino Kishash. Kandi Kino Kishash, and I will use a cooking go back to Wari Chuma, tell us the technology in the heart, tell us in fact. So, I'm going to get it. Igitekerezo gituma abantu babaho mu buryo butandukanye nuko babayo. That is innovation. Both in hard and soft science turabibona. Ni ukuvuga ngo ugomba kuvumbura ikintu gikemura ikibazo urimo kubona. Iyo uzanye igisubizo ku kibazo runaka uba wavumbuye. Okay? Nanone ikindi bituma haba ubushobozi butandukanye mu kwigisha abantu. Bituma abantu bagira ubushobozi butandukanye. Pe ibyo uzi si byo uzi, ibyo Dada Rusia azi si byo uzi, ibyo Dr. Maya azi si byo uzi, ibyo Muzehe azi si byo uzi. So iyo diversite turayikeneye kubera ko isi irayishaka. So niyo mpamvu tugomba kwicara tukavuga ati se niba dufite abantu bizi muri iyi myaka, ese ibi nibyo tuzakenera cyangwa dukeneye abandi bantu bagomba kwiga ibindi bintu bizabafasha mu myaka iri imbere. Next. Ikindi rero ni uko nabijyanishije n'uburyo n'imikurire y'umuntu. Murabizi yuko iyo umuntu akiri umwana aba ari dependent kuri education y'ababyeyi. Kujya umubwira ngo reka ibyo, reka gukubagana, gira gutya, ibyo byose biba muri iriya fase ya mbere ya childhood. Kugeza wenda utangiye nko kugera muri sixième primaire uba ukiri highly dependent n'ababyeyi. Nono wazamuka hariya umaze kuba adult umusore, nicyo gihe utangira gukora icyo bita exploration. Wenda ibintu nagira ngo mbibwire abasore bari hano, iriya exploration urimo gushakisha kumva ibintu, gusobanukirwa ibintu, ntabwo bigomba kugutandukanya n'indangagaciro ababyeyi baba barakwigishije. Ziriya ni umusingi, navuga ko ari fondation ituma n'ibyo urimo kwiga bigera gute bishikama bikaguma, kubera ko ufite indangagaciro values zibizitira zikabyubakira zikabikomeza. So akenshi rero abantu bacu iyo bageze hano turabihorera tukavuga ngo is now growing, especially here in the US. Is independent. How is it independent? Ni gute agomba kuba independent kandi ubona ko uzi uko ibyo arimo gukora bitajyanye n'ibyo wifuza kumubyeyi. So, people are becoming very busy and forget certain responsibilities. I know how go bibuza yuko mutaba busy. Mube busy ariko muzi ko hari izindi nshingano zanyu mufite. Ngiyo nashyira asanga abana bajyanye ntari abavugisha. I feel a certain level of capability. Kuko n'ubwahubwo abana bakunze kuryama ari uko batoye. Kuko hari igihe biba ngombwa ko natwe dukora amajoro. Abana bakaryama utaragera mu rugo. Ariko rya jambo rimwe babwiye bagiye kuryama bumva kuryama. So kuba bari adults rero ntabwo bivuze yuko tutagomba kubarera. Buriya iyo murebye nko muri history y'Abayahudi, abana babo bava mu ngo zabo bafite imyaka 18 bazi ngo now you are someone who can go out and face the world. Ugeze igihe cyo gusohoka ukajya hanze ukamenya uko isi iteye, ukamenya n'icyo ushobora kuyikora. Ariko abacu turabarekura batarageza n'imyaka 18. So bifuza kubitekereza cyane kuko ingaruka zayo nizo muzabona mu myaka iri imbere nubwo wenda mu bitarimo kugaragara. So we need to think critically on the education y'abantu at household level. Kuko muri education hari iriya tubona unyuze muri academia cyangwa se ku mashuri, ariko hakaba na education ubona mu rugo uhabwa n'ababyeyi ndetse nawe umuhana. Kandi murabizi ko kera zaragufashaga mu muhana, mwabaga muzi umugabo uranga byanze bikunze. Iyo mwabaga mu muhanda mwaba muzi ngo ise wa kanaka araje, ntabwo byabaga bivuga ko ari papa wawe direct
kwa ko education was kind of a collective umuntu yumvaga ko agomba guhamwa n'umuntu wese kandi byari byiza ariko mwarabitaye ngo mutiteranye what does it mean mwacagana mukavuga ngo ise wakana pastor na mwarimu niba kubira ngo there is insufficient fund mwebwe ntabwo bireba babaho ahubwo birabe bashoboka ari nta mahera mwebwe ndagira mugira system ikwemerera no gufata credit ukaba waretera nubwo wenda uri muri minus you do it but still it's minus minus ni ukuvuga ngo minus my wealth minus my capacity that's what it means icyo bivuze nagiye muri mwe nubwo ngo namanutse nko kujya munsi y'umurongo muri kabana baje kwishima baje kwiga ubona ushobora kuvuga ati ntabwo ari ngombwa ko bose biga ngo babone za doktora cyangwa se ariko ntibiga ubumenyi bukenewe ntabwo ari ngombwa ko abantu bose biga doktora ariko nta nubwo ari bibi ntabwo ari bibi pe cyane cyane ko twebwe dufite iki dufite retari mu mateka yacu dufite retari njyewe nza gufata uno murongo wo kwiga nuko nicaye nkareba nkavuga ni mu muryango wacu mugari bimeze gute ko nabonaga bari imbere yanjye nkavuga ndetse bano ni basaza bamuzeye bari hano imbere n'abandi who is going to take the lead ko niko abantu baza bateke ukavuga ati ese hari icyo ushobora kuzavuka mu gihe kiri imbere hagomba kuboneka abandi bantu batangira kugitekereza bakagisa we have to think about it. So education is very important in Gonga Chan. Next. So, ikindi nanone impamvu umuntu agomba kwiga nuko you need to have what I call transformative and change mindset in order to achieve the goals at each stage of your personal growth. Nokuvuga ngo ugomba kugira imitekerereze ihinduka. Ugomba kugira imitekerereze ihinduka. itaguma ahantu hamwe iyo umuntu yiga aba arimo gushaka kugira ngo agire imitekerereze igira gute ihinduka ijyana n'igihe agezemo cy'ubuzima bwe cyangwa se cya responsabilite ze hari ahantu mugihe bakavuga ngo twicaye muri forum zitandukanye bakavuga ngo ikibazo tubona ikibazo abantu bafite ngo ni mindset nkibaza mindset is it a giant which cannot be addressed ni lion yicaye ahantu somewhere bituma mbitewe naje ndimo gusoma igitabo kivuga just shift your mind because I thought we need to think about it so mindset rero ndaza kwisobanuraho gato you need always to question whether there is a need for a change and transformation mu gihe utaricara ngo utekereze ko hari ikintu ugomba guhindura ntabwo ushobora kugihindura birabanza bitangiriye mu gutekereza ko hari impinduka ikenewe numara kubona ko hari impinduka ikenewe then you will gather all means needed to make that change happen so ugomba kwicara ugatekereza ko hari ikintu kigomba kuba uzanze bikunze kugira ngo habe impinduka runaka so utarayitekereza ntabwo ishobora kuba niyo mvuga ngo until you feel the need to change or transform things you cannot undertake the journey toward the transformation ntabwo ushobora guhinduka ntabwo ushobora no gutera intambwe ikuganisha guhinduka mu gihe utarumva ko hari impamvu ituma uhinduka siko bimeze niba twabona tuvuga my colleague Jean Paul yavuze n'abandi niba tuvuga bijyanye n'ubwoko bwa we are just talking majority of us baravuga gusa ariko ntibarumva neza impamvu bigomba guhinduka uko niko ntekereza ababyeyi ni umwarimu umukara ni umukara umweru n'umweru so niba utarumva ko hari impinduka igomba kubaho kandi ntutekereze ko hari n'undi uzanayo gukorera who is feeling niba urimo guhura n'ibibazo urimo guhura wenyine reka mvuge iki kintu ntimuri muri amerika they don't care europe does not care uburundi does not care u rwanda tuvuga does not care bafite responsabilite zabo namwe mufite responsabilite zabo reka nabyo bivuge mu byumve neza
kukiti chanje nana wivu kambuti uveni. Nukuga ngo, don't blame anybody, blame yourself. Nyakiru munu ushi uchiri rubanzi. Nukiri giu uchiri rubanzi. Nukire system uchiri rubanzi. Wewe njine uchiri rubanzi. Numara usanga, luta ngufata. Uwane kuruwa chini. Kuko kenshi, hariho fuite de responsabilite umunagire. Nigie ufati vinu, ukazege kakulani. Kandi arivzawa, aliwe njirazi. So, until you feel you need to change, then this is going to be possible. Bila shoboka kushora guhinduka, muke watekeleje kugomba kugirabute guhinduka. Your inner person is very important. Buri ya mwese nuziko mwurimo kundero. Harivindi mwuzindi si mwurimo nhazi narimo kundero. Uwala wicha ya nabageze mukamu. Uwala wicha ya nabageze somewhere. Harabicha hano wageza hadi ha. Siko ibyo zese. Ukagenda gasuka gara ugasanga bizoza arimo kuvuga. Turacyari kuba. I don't know what you are going through. If the red of sinish, biri muri wewe ni sinish, you need to control that. Niyo mpamvu rero responsible of yourself. Ntabwo ushobora kumenya ibyo murimo guteka. Ntabwo ushobora kumenya isi murimo. I don't know your world. Sinzi isi yawe iyo ari. Ni wewe wenyine uyizi. Kandi muri wewe muri wewe mu mutima wawe mu mitekereze yawe mu mikorere ya natcho ko niko kuri ko nanje nuko niko yimaze. Next. Now, education helps to address the deficiencies in our mindset. Deficiencies wala shakugaragaza ko ari ibura mu mitekereze yacu cyangwa se mu mikorere yacu no mu mivugire yacu. What is mindset in it? Like a great internet, we have no official chance to move. It is a set of cognitive faculties, including consciousness, imagination, perception, thinking, judgment, language, and memory. Yet, with a mindset, in Akagambo, Kumvi Kanarika Tucha, Mariko Gakumi Zinisha. So, when we talk about you changing your mindset, yet, with a Muhinduke, to what of Zango, if you are the Muli Wabi. Ugomba guhindura uburyo biri biteganya uburyo biri programme uburyo biri set birumvikana iyo tuvuze ngo imyumvire y'umuntu nuko nicyo bivuze. So it is usually defined as the faculty of an entity's thoughts and consciousness. Hariya muri thoughts nivuga ngo hari ibitekerezo imitekerereze ya na conscience ya conscience nayo irimo ibyiciro bigera kuri bine. Hari ibikorwa tutitaho akaba n'ibikorwa twita akaba n'ibindi noneho bimeze nka hard disk ya computer yicara ukaregistra ibintu byose wanditse mu buzima bwawe. Niyo mpamvu wicara ukibuka ukiri muri primaire ukiri umwana ahantu wogeraga ahantu wanyuraga. You still remember that? Urabyibuka cyane. Nukuvuga ngo hariho a part of your consciousness ibifatika bibika kugeza igihe uzumva wenyine ushatse kubihanura. So iyo tuvuze rero ngo imitekerereze yacu tuyihindure tuba tuvuze ngo duhindure uburyo dutekereza uburyo tuvuga ibyo dushyira mu mutwe wacu ibyo tuzanamo ibyo tuvome ibyo zose no kureba niba bidufitiye akamaro. So education improves those different faculties toward their greatest version. Iyo mvuze greatest version ni ukuvuga ngo wewe uko umeze uyu munsi ntabwo ariko wakagombye kuba umeze. Hariho indi version of yourself. Hariho urundi rwego wakagombye kuba urimo. Hari ikindi cyicaro wakagombye kuba urimo mu buryo bw'imitekerereze yawe. Niyo mpamvu nubwo waba urimo gusaza ntibivuze yuko utagomba kugira gute guhindura iyo miti. Uko usaza ni kugenda unabihindura. Icyo nacyo ntitwagihagarika. Karuciyego niwe wavuze ngo igituma iwe yemera ko Imana iriho ngo ni uko umuntu azasaza ngo ari we bihaye bibaho ariko ntabimenye. Ntabyumvise ngo impamvu yemera ko Imana ibaho ngo ni uko umuntu azasaza ari we biba birimo kubaho mbese ari we urimo gusaza ariko ntabimenye ko aha yasaza. Muri bice atanga igitekerezo gikomeye yize amashuri angahe yari afite ubwenge karemano
yafite ubwoge. So no kuvuga ngo hari urundi kwego hari ahantu wakagombye kuburi ni wicara buri munsi ukumva ko uri satisfied n'ahuri then ufite ikibazo gikomeye. Ufite imodoka nziza, it's fine. Ufite inzu nziza, it's fine. Abana bari ku ishuri, it's fine. So what? Hari urundi kwego. Hari another level of aspiration. Hari ahantu ugomba gutera zanze bikunze. Niba ufite imodoka kuko utagira uruganda rw'imodoka, niba ufite wenda uyu munsi you are just dealing with a certain cash flow nayo itari stable kuko utagira cash flow iri stable, nta kikubuza kubikora. Nothing should stop you apart from your mindset. Nanone naje no gusangira iri jambo which we can take opposite of it, no kuvuga ngo setting. Urabona ino meza ukuntu bari bayipanze hano, bayibonye kuko twakwicaye kare, it was set, niko yari imeze. Ariko byabaye ngombwa ko tuyimura kugira ngo nkoreshe ino screen. So there is a time you need to move your way you have set, your mindset. Imitekerereze yawe ugomba kugira igihe uvuga ati aho umaze igihe reka twimuke tujye ahandi. Hari ubundi buryo bwo gutekereza ibintu, hari ubundi buryo bwo gukora ibintu, hari ubundi buryo bwo kuvuga ibintu, hari ubundi buryo bwo kubana n'abantu, hari ubundi buryo bwo gukora ibintu mu bundi buryo butandukanye. Reka mbabwire iki kintu mbavukamo ndabanza. Kuki mutashyigikira abandi? Ugiye imbere kuki mutamushyigikira? Ufashe initiative kuki mutamushyigikira? Uvuze neza kubera iki mutamushyigikira? Uteye indirimbo nziza kuki mutamushyigikira? Why? Niki gituma mudashyigikira ngo muzuzanye? I travel a lot. Kandi aho hari umunyamurenge njya agenda nkahagera. Mu kwezi kwa cumi na rimwe bakambwira ngo baratandukanye. Hatandukanyijwe n'iki? Mwatandukanye cyakora wenda mushobora kuba mutari munari kumwe. Kugira ngo abantu batandukanye nuko baba babanje kuba hafi. What does it mean, man? Mindset. Jean Paul niba afashe initiative cyangwa se Michael cyangwa se nawe kuki mutamushyigikira ngo mumuhe imbaraga? Ntabwo kuko kuki mudashyigikira? What is the problem? Hari icyo bitwaye kumushyigikira? Ninde wawukorera? Si ubwoko bwanyu? Si umuryango wawe? Ubuje ejo uzaba uziho nzaba ndiwe cyangwa se nzaba ndi kumwe nawe? Tureke kuba abagaratiya. Abagaratiya mu bindi rwose. Kuko nawe wabwiye ntacyo uzaba bimaze. Kuko nanjye ndimo ndiyibwira. Ariko iyo mbonye umuntu wacu uri imbere, ayi sapota. Kuko ntashoboye gukora nk'ibyo yakoraga, reka mufashe abikore. Bari abasaza niko babikoraga. N'abakecuru bacu. Nawe twebwe ngo ni nyamwigendaho. Ubage bifashe. Kubera iki? Imyumvire. The giant called mindset. Ntundakarire nakubwira. Next. Ibi birasubiramo bya bindi navugaga. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese igishimishije ni uko afite kapasite n'ububasha bwo guhindura imyumvire ye. Muri twebwe harimo fakulte, harimo iyo option yo kuvuga ngo uburyo ntekereza ashobora kubihindura. Buri muntu wese arabifite. Ikindi gishimishije ni uko ya education ya nubwo itabiri yo mu ishuri ariko iyo twigira no mu bandi bantu iradufasha kugira ngo ute gushepa imyumvire yawe. Ikindi nanone, mindset should be dynamic to adapt to the new context. Niba imitekerereze yawe idashobora guhinduka ngo yimuke ijyane n'igihe ugezemo, then ufite ikibazo. Ufite ikibazo.
kibazo. So ikindi nanone, you are the results of your thoughts. Ubu icyo icyo gihwanye n'icyo utekereza. Birumvikana? Birumvikana? Nizere ko nakoresheje ikinyarwanda cyumvikana. So ni ukuvuga ngo icyo uricyo uyu munsi wa none bijyana n'imitekerereze yawe. Ntukigaye uzagaye ibyo utekereza, kuko you are an outcome. Urumvise aricyo ni ukuvuga ngo uri resulta, uri imbuto y'icyo wabibye mu mitekerereze. Icyo wabibye icyo usanga. Ntabwo utera ibigori ngo wazi ibishyimbo. Niba wabizemo ibitekerezo bibi biri negative, ibyo bizatuma bakubona muri ya muntu ni mubi. Kandi utabizi ko babivuga, benshi neza banakubwira ngo bazakubwira ati none uzi ko twavuze kwahangana n'akanaka, turavuga ngo ni mubi mu mitekerereze yawe. Niba kera bagira bityo, niba hano bicara ngo bati mufate umugabo tumutume agende amubwire, aratubereje mu mana arimo gukubita umugore agende bamutuke. Bakeya bafataga na bakeya banabitinyukaga. So ni ukuvuga ngo ibyo utekereza ibyo bitanga icyuricyo zamuriko. Kandi icyiza ni uko mwese mwemera Imana iravuga ngo ibyo nabaremeye gukora nibyo mugomba gukora, nabamenye mukiri mu nda y'ababyeyi banyu, kugira ngo ngire gute bagire abahanuzi b'amahanga yose. Ruvuga ngo umuntu avuka afite a certain capacity muri we byanze bikunze, niba ubijyanye muri perspective y'Imana no muri siyanse niko bigaragara. Iyo capacity rero iba nziza cyangwa se ikoreshwa kuri degre y'ubushake bwawe. Degre y'ubushake bwawe niyo igaragaza n'icyo ushobora no kugeraho. Ese kuki dusanga harimo abantu bakize cyane hakaba n'abandi babakene cyane? Ni ukuvuga ngo ni imyumvire itandukanye. Uburyo umwe yumvise kimwe, umwe niba yaravuze A, iwe yumvise O, kandi bavuze A, ariko akayumva akumva atanashaka no kuyumva ko bayivuga, kubera ko ahubwo baramukoraho. Kubera ko dufite abantu benshi mu bwoko bwacu bicara badakora, we nana murakora, ariko arabuzi bari badakora duhangana nabo umunsi ku wundi. Abasore banyu murabazi n'inkumi bicara kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu badakora, barangiza bagataha mu ngo z'abakuru babo nimugoroba. Icyo ni ikinyejana twakagombye kuba tukirimo. Ntabwo mwese murabizi, mwagiye mushaka mufite abantu babarumu n'abantu b'abakuru banyu na so wanyu banyogosere. So what does it mean? Iyo ni sinye y'ubukene bw'imyumvire. Wababwira ati nimuhaguruke mukore, ati kanaka ni umuntu mubi. Ni umuntu mubi kubera ko wamwigishije gukora. Njye nashatse mfite abana batandatu mubi, ntarabyara n'uwanjye n'umwe, bose mbashyira ku ishuri. Ariko mwagera hamwe ndababwira ngo hari imyaka, hari ibabwira bakagira ngo ni biki, hari imyaka cumi n'umunani nigera ntabwo muzaba muri muhano mubi, kuko nzaba narabahaye ubushobozi bugomba gutuma mwitekera. Imyaka cumi n'umunani yarageze ndabasohora. Byaba nanone ngiye kukwishyurira geto y'amezi atatu, ukwa kane uzigwanze wenyine. That's good chapter. Ubu ni abagabo bariyubakiye ingo zabo bonyine. Imyumvire y'abantu, uburyo tugomba kwereka abantu. Kandi ubu niba twari batandatu, niba nanjye nka wa karindwi, wenda na madamu w'umunani, urumva ko ari imbaraga z'abantu umunani zirundiye ahantu hamwe. So nidukora ubu bice bishatse kuvuga. So hari ibintu rero dutorera tukavuga ngo mureka tubikore gutyo gusa ngo batange batakubwe ya nibandi. You are responsible for yourself. Next. Ya kurangiza wenda atinze. Impamvu rero abantu barimo kugira interest igabanutse mu kujya kwiga. Sinzi impamvu yakagombye kugira, ariko abantu benshi barimo barareba amafaranga hano. Income generating option during the first years of their careers. And the higher education learning and research is initially not financially rewarding. Njye ni umwarimu ni n'umushakashatsi. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubone abantu baje muri akademiya barakubwira ati no, hariya nta mafaranga. Iyo ugiye kwiga menshi ntubona n'abantu baguha akazi. Ariko nzakoresha diplome bijyanye n'ibyo bifuza. Iyi ni nk'ibiki? Ntacyo bitwaye. Ndabizi ko harimo bamwe muri mwe bagerageza kubikora. Hari n'abandi
ese uretse inzu wakubaka hano no kugura imodoka wenda no kwinvestiga muri company n'iki kindi wakora kirenze icyo kuki ntagira multi billionaire company y'umunyamurenge kandi kugira ngo bishobore no gufatikanya n'abandi wenyine ntabwo uzabishobora kandi ubwo wenda muri mwe murimo marafata mugasevinga $2,000 $5,000 $10,000 amadolari $50,000 ariko ufashe $20,000 mwese mushobora kubona mugaterana muri abantu icumi ibihumbi bingana iki ibihumbi bingahe ibihumbi $200,000 z'amadolari niba muri $40,000 bingahe magana ane ubwo mubaye bangahe abantu 40 abantu ijana ubwo badatanga bingahe miliyoni y'amadolari. You know what investment you can do with $1 million? What I so I need to be careful. I need to go to one of my bank. I just keep that reserve. Why are you keeping that money? Because you have got it. Can I get some money more? We should go to buy a company. Can you come and ask us some funds? Why are you not going? I just want cyangwa ni nyiranaga iyo ni imyumvire ipfuye iyo ni imyumvire ipfuye mureke twimuke urengwa n'abanyayisiraheli hari bamwe bambutse ariko bakumva ngo bakiri hahandi bari bari muzarebe inkoko bayiziritse umwanya muremure iziga igasa nk'aho ikiziritse ikagenda umugozi bawukuyemo cyangwa se ariko yaje kugenda ikagenda nk'aho ikiziritse kandi baramuzituye barazituye so barabazituye ariko you are still being home mwene kanaka mwene nyiranaka ariwe duha amafaranga yacu bitwaye iki niba umuhaye miliyoni akabazanira miliyoni na $200,000 kandi muzi ko amafaranga arizo mbaraga education and money is the resources you need kandi murayafite niba mwaratinye ko yaba abanyamerika njye muyandi nzayatahanije ubundi cyo kuyabakoreshereza sizose muyampe cyo kubakira amazu niyo mushaka mbagurira ibibanza murebe ikibanza kizabyara amafaranga kandi ntabwo azaza muyashyire hano kuko ntaza mufate loni muri kampani yitwa amahoro kampani cyangwa se amahoro fawundesheni cyangwa se amahoro banki wayi noti kuko mutagira amahoro banki and then you buy your shares hano hari amategeko ntawe uzakwambura hariho amategeko hariho legal instruments zose zikoreshwa kugira ngo uze n'utaha nimugoroba ufungure interineti urebe kuri banki ya sheke baguhaye niba yagiyeho si byo ejo bundi uzavuge arazamutse yagiyeho so niba yazamutse yagiyeho banki adeyeri irakuraho ntuze taxes zawe siko bimeze se hanyuma usubire ushyireho ayandi bakureho taxes zawe ushyira ayandi bakore taxes zawe ntabwo yafashe ngo uyashyire ahantu kugira ngo abyare inyungu niba aza gukuraho za taxes wowe uba wamaze kuzikavaringa na interest yazo uzi ko abakecuru n'abasaza babikoraga kuturusha iyo ndibuka mama yarafataga akavuga ati iki ni igihe cyo kwera ibigori bireze nimugure ibigori hariya mu banki ntuno bapfuye mwubaka akaruru mu bishyiremo cya gihe cy'inzara abantu batangiye kujya mu bidego gushaka imyumbati shyira ku isoko akabona triple y'amafaranga yabona ntabwo yize na primaire ngo ayirangize ariko yari afite ubwenge buruta ubwo bumwe bwe mufite ubu natwe dufite ubu ababyeyi bacu barabikoze iyo wabonaga umubyeyi yagenda agafata inka imwe akayigurisha yarangiza akayiguramo akamasa akagatereka what does it mean cyangwa akayiguramo ibimasa bibiri cyangwa bitatu that's an economic principle ikomeye cyane hano mufite abantu bakoze mu mabanki mufite abantu bakoze muri domene zose kuko iyo mutishyura umugire banki amahoro banki cyangwa se awa banki sinzi izina mwayihe iryo ari ryo ryose nubwo mwafata amazina yanyu yose mukayateranya kugira ngo wenda nawe inyuguti yawe ijemo sinzi uko byaba yitwa ariko ikavuga banki cyangwa umuntu uko yitwa banki adekanje mukaba mufite amafaranga
So, impamvu ndimo kubivuga ndagira ngo mumise umudendezo ndimo kubikoresha. You are my people. I'm part of you. Ndabizi kose. Kandi ka umugira ngo ndimwe mwenye naho tuturuka nuko niko ibi. Kandi arabizi. Pastor Mazeza arabizi. So, iyo esprit ya collectiveness niba tukayifite tashobora kutugeza buriya banki muzabagira banki abaribo ni shares. Timoni zise. I bring my share, you bring your share, I bring your share. I don't have one arm of rank away from your host. Ichu icho chosu za wawa uwaalisi. Chako mwono ukwaza mshala mfana. Ijo najo ni lindisomu kwanza akarukowe bikini kia najo ni vugyo. How can you create your wealth? Nibu tushowara kukurema, ili nubisa ya kutu, kani katunga na generation. Nibu ya niya uite kerezawe nile, umawazi isheke. Wawabzi ishekos. Kani chiza muko, puti mti zirari, aliko nabu tozikoreshi. Next. Nuona ilaporo ya sotejo uli. Ika la gazi mawa zituma wa nuba za muli za Amerika, chanda ba hongi miungu za. Siko imeze. Ila gara gazi kama mkirango, abaza la vukako wa shaka, kuza kuri education, bashaka gukomeza kwiga. Ni hagati ya gatanu na karindwi ku ijana. Abandi ni izindi nyungu zitandukanye. Iyi raporo yakozwe ku isi hose ntabwo ari yanjye. Noneho abaza baje gukurikiza business prospect ni hagati ya gatatu na gatandatu ku ijana. Umuntu waje hano avuga ngo ngiye gucuruza muri mazamuro kubokanye. Wavuga ati je ngiye muri Amerika ngo ncuruze. No one. It's crazy. So, if you are interested, ukuhaguruz. Ari koni wala munwaja that I go for US. I know there is more opportunities. I'm going to do business. Njambi la wana mbuye na Nigeria kila nani gahiluka. Kavamri academy na jamuri business. So, ikien nani wame? Train or accompany family members. Gusanga bene wacu cyangwa se abo turi kumwe mu muryango hagati ya gatatu na gatatu ku ijana. So urumva ko hari impamvu nyinshi zazaga abantu ndanga murazifite, ariko there is possibility yuko mushobora kuzimura kera mwana ageze hafi, sibyo? Kuki mudafata amafaranga muje muri West Africa, Chad, Niger, Morocco, wherever? Birashoboka. Niba wenda ubona hariya bidashoboka, ariko hari n'ibindi bihugu njye yongeza ahantu kenshi mpita mbona iyo hariho gap, it's already a sign of opportunity. Iyo hariho gap, hari igihanga runaka, ni ukuvuga ngo biba bimbwiye ko hari umuryango w'ikintu cyiza ashobora gukora. Mugafata amatike mugamatereka tuje muri Niger, buriya muri Niger kugira ngo bajye imbuto zabo, bajye imbuto zivuye mu Bufaransa, kandi bafite imirimo itandukanye bashobora guhinga. Rega nta tuzabi natwe ubona vuye hano ugasubira mu buhinzi kandi ko niko bifite amafaranga. Next. So nagerageje gufasha wenda iyi ni slide nashizeho kugira ngo mbereke ko kwiga nabyo ni investment itoroshe. Investment itoroshe kugira ngo urangize wenda doctorate cyangwa se uje no muri postdoc bigutwara hafi imyaka cumi n'ibiri. Ugomba kumva ko ari investment ubushizemo. Doctorate nyine kugira ngo yige igihe cyacu, ndibuka ko Leta y'u Rwanda ishimira cyane yanyishyuye hafi miliyoni mirongo irindwi. Miliyoni mirongo irindwi z'Abanyarwanda. Kugira ngo ndangize imyaka ine yo kwiga doctorate. Urumva ni investment committee. Next. Wenda ikintu nashaka kuvuga hano ku banyeshuri, manuka yasubira inyuma gato. Go back. Ndi hano ndimo kwiga muri Afurika y'Epfo. Nagiye tutazi Icyongereza, abizi gutari murabizi ko ntacyo twiga bitu. Ngezeyo wavuga ikintu ntiwumve n'icyo urimo kuvuga. Kandi icyo gihe nari umwarimu. Ntanze urupapuro rwa mbere ngo bankosore nsanga ari ubutuku gusa. Ubu
naje gukora iki naje kwiga naje kwiyandarika hano bazamfunga bizagira gute utsindwa urumwari ikomeye cyane hotsimbu nari kumwari mu bango bagiye kwiga gatsinga ikibazo gikomeye ngo mara byumva cyashatse kumva gusa icyo nize hari gusubaho ari perfect siko ariko you become perfect through imperfections birumvikana bwango ugera ku kintu wanyuze mu bindi bikomeye buriya nimubona abantu bakomeye cyane ku isi muze kumenya ko banyuze no mu bikomeye Antoine Rutayisire niwe watubwiraga kaburiya ngo nimo hari abantu bavuga ku icyampa nkaba nka Antoine Rutayisire aho yatubwira ngo nka Antoine Rutayisire nuko usubira mu mateka ye ukanyura mu bibazo yanyuzemo ukubwira ngo uriya Antoine Rutayisire muramuzi mwese uvuga ubutumwa mu Rwanda so rero ibyo tunyuramo zose ntabwo ari bibi ni byiza biraducyaza inza kurangiza ni ukari ko ari jye bahaye urwandiko rushimira ko narangije mbere y'abandi bose kubera iki alpazisa narihangaye maligre hari abo twahoraga bakanya bakambwira ngo twe dufite uko twigaga bambwira ngo ni kwigisha bagenzi bawe ngiye kwigisha noneho nshaka kuvuga wayi muri icyo cyo igreka so mu cyongereza birananira pe so no nawe apeka mvuge mu gifaransa ndimo kwihuta ntabwo wamenye ibyo ari byo igihe navuze ngo wayi ti mayinasi wayi mpita mvuga ngo igreka te mwenze mwarimu wari ibyo niyo kurimo kuvuga yicecekera dusoza aramaze ngo wayi yu kamu foru nawe yari mvuye mu Rwanda ntabwo uvuye muri Eritrea oya ni mu Rwanda uretse ruriya rundi wavugaga ni urw'igifaransa ibyo mwese mufite aho mwagiye mugonga murabizi ariko ntibyavuze cy'uko mugomba kuhagura mwarahavuye icyo niyo mpamvu nagishyizeho ino slide buri muntu wese afite urugero rwiwe ubu ni umwarimu wa kaminuza ndimo nigisha kimwe n'abandi so ni ukubera iki ni ukubera ko I've persisted icyo washyizeho umutima byanze bikunze kirakunda next wenda ibi ni ibijyanye n'ibyo nkora by'ubwarimu ariko icyo nashaka kubwira ngo mbe profesa nk'uko mwahoze mubivuga byamfashe imyaka cumi n'ingahe n'itatu ariko urabiharanira bisaba imbaraga nyinshi cyane so komeza ubwo ni ibindi wenda bikora gusa icyo nashaka kwerekana hano aha ni kwa kundi ubaza abanyeshuri ngo baguhe renting bakurankinga uburyo urimo kwigisha bakoze ranking ni uko bigaragara ko mu by'ukuri bampaye amanota yo hejuru cyane ariko icyo nakuyemo hano aricyo ngiye kubabwira don't do good things because you want to be appreciated but do good things to satisfy your inner person then the effect will be appreciated ntugakore ikintu buri gihe kubera ko ari abantu bashaka gushima kandi ibyo turabigira barimo bavuga ngo bavuga sibona zitu wewe ukora ibintu gusa utitaye niba bagushima cyangwa se batagushima icyangombwa nimba uri ukora ikintu gihamanye n'umutima wawe urenze aho ndagutangira buriya n'abiyahuzi bakora ibintu bijyanye n'umutima wawe whatever negative effect biba biriho that's their size and their sense of satisfaction ariko wowe ntukore ibintu ntutekereze ko ngiye gukora ibintu kugira ngo ariho bashime ukora ibintu kugira ngo ukiri muri wewe cyangwa se the person who you are get satisfied kandi ibyo ukora nanone bizagira gute bizashimwa nyuma next so twebwe muri domaine yacu y'ubushakashatsi ibyo duha agaciro cyane ni publication impapuro twandika amatikire twandika nihaye intego y'uko buri mwaka nibura ahubwo ngomba gusohora 2 articles ni ikintu gikomeye muri akademi ubwo nimo nabwira abanyeshuri ariko binashoboka so kugeza ubu ushobora kuba ufite publication zigera kuri 60 ariko narabisize rwose narabisize kandi ukabyize harimo ibitabo harimo amajona tukoze hari n'igihe bagutumira kujya gutanga ikiganiro cy'iminota irindwi gusa biva muri education so ndimo nashaka kubakangurira kwigisha abantu ngombwa cyane ubushize na was invited to UK baranaguhamagara baranyinge ngo we want you to come just to speak for us 7 minutes
bandira tike kuva mu Rwanda ndetse na visa nayibonye mu gihe gito bayishura double amapound 500 so ngarutse ndabwira these are the effects of education kubera ko yoza kuba ntarambitse so nanditse cyangwa se ndakora ibyo nkora nta muntu watundumye imagine njyewe umwana wanyu bakantumira to go and make a presentation for 7 minutes with a cost of about £5,000. So bivuze bahagaciro ibyo abantu biga. So ibyo tubihagaciro cyane kugira ngo abana bacu nabo bazagire akamaro. Hari ibindi wenda PowerPoint naza kwiba, hari ibintu byinshi wenda abantu hano mu Rwanda barabizi ikora, ibyo gukora ubushakashatsi, gufasha igihugu mu buryo butandukanye, gufasha abaturage mu buryo butandukanye. Ibyo bikora kubera kandi ibingewe byose biri muri dream zanjye. Kugira ngo ntekereze kuba umwarimu nabitekereje mu 1994 turi gutana. 1994 niho njye nicaye ntekereza ko ngomba kuba umwarimu wa kaminuza kubera ibintu bibiri. Icya mbere kuba kuba n'umwarimu ukijijwe utanga indangagaciro z'Imana arangiza akigisha na siyansi. Icyo gihe nicyo cyari mu mutima wawe. Icyo wumvaga mparanira kubera ko hari abavuga ngo abarimu ntibemera Imana. So nashaka kwerekana ko hariho n'abantu bashobora kugira ngo kwemera Imana. Icya kabiri ni uko narebaga abari imbere yanjye batwigishaga ba profesheri kubw'Imana Rutazibwa ba Kigabo nkavuga nti hari imyaka bazaba bamaze kugira ngo gusaza hakenewe abandi bantu basimbura abarimo. Icyo gihe twafataga abarimu bavuye muri UNDP mu Buhinde na hehe uvuga ngo dufite karansi y'abantu. So ufite gutekereza icyo gihe. So njyewe nicyo gihe nategeye 1994 kubera ibyo rero byatumye mbigumamo cyane kubera ko mbikunda. Naza kubabwira impamvu ibyo ukora bigomba gutambuka n'igihe washyizemo urukundo rwabyo ukanabishyiraho umutima wose. Next ni wenda ni project zitandukanye. Next now go back a bit. Yes, now icyo navugaga hano education helps to shape one's ideas toward the change of transformation n'ubwo twabivuze. Ikindi gikomeye hano ni uko education idufasha kumva neza ibibazo. Buriya nk'ubu twatwicaye hano turimo kuganira ibibazo byo mu karere k'ibiyaga bigari ndetse na Congo kugira ngo mugire speed analysis iri très fondée ikomeye igomba gutambuka amarangamutima. Ntabwo tugomba kujyanwa n'amarangamutima. Reka twicare tuvuye mwese ikibazo ubwoko bwacu burimo kunyuramo ni ikibazo kimeze gute. Who is the author? What are the causes? Exactly we need. Ikibazo cyahereye cyakebye cyambure twebwe tutaravuka n'abari imbere yacu bataravuka. Kuki kigumaho? So ntabwo ushobora kubitekereza utafite iyo kapasite yo kubitekereza. Ntabwo mugendera kuvuga ngo hari abo twumvise igihe kimwe bakavuga ngo kuri bibi zanga bati se bimeze kuramaza ngo bimeze gute abantu bapfuye bashize iri hano. That's all. Umunyamakuru araguhamagaye from BBC icyo ni cyo urimo kumubwira. Abantu bapfuye se barabizi ko abantu bapfuye. Bishwe n'iki? Niye mpamvu ituma bapfa? Icyo ni cyo yaramuteze ko agomba gusobanura. So kwiga rero bituma abantu bagira esprit analyse, esprit critique yo kwicara mu gasasa inzobe mukavuga ngo isi ikibazo turimo gucamo. Wanjye naterwa n'iki? Ibintu tunyuramo biraterwa n'iki? Next. Aha. Never feel intimidated by anyone. Remember you are no less or better than the other. We are all equal, but you are unique. And do things in your unique way. Igitabo cyitwa Sara Amanda. Umugandiko. That's igitabo cyari kugaragaza shifting your mind. Nawe mbabwira naje so. Ndavuga ngo wewe wenyine uri wewe. Uri wewe, don't you are yourself. Hawundi muntu uri we ni wewe. Banze wiyumve neza umenye uri. Kandi ukora ibintu mu buryo bwa uburyo wumva ibintu. Nubwo byabara amafuti ni uburyo bwa. Be yourself. You need to be yourself. Next. So, it is important to look at what is the gift you need to give to the world, what is that is the world will remember from you. No one accuses. Niye ma mshaka muisi, umaze winya kinga na mtu. The world that's holding it in you. Isi ya kufashika kurela, ni kugye kuisi. Ni kisi za kubukira. Ikisi za kubukira. Ikindi na none,
hari ikintu cyangwa ngo strategic plan cyangwa se action plan murabizi mwese ni ijambo abantu bakunze gukoresha muri business ariko se strategic plan y'ubuzima bwawe imeze ite being in the US is it the final stage aho uri niyo final stage yawe cyangwa se hari izindi miles ugomba kugera so nubwo ngo niba njyewe naricaye ubuzima bwanjye gushyira mu bihe kuko nashingiye kuri principe imwe Imana yavuga ngo umuntu narama azagita imyaka 70 n'irenga 80 let me take that as an assumption muri imyaka 80 niki ngomba gukora kugeza yuzuye utaricara mutekereze bene uko kuntu hari ahantu utarage nubwo ngo iriya myaka niko butuzi n'umwana bavuga ngo utazi agaciro k'igihe azabaze amezi 9 umubyeyi amara n'umwana mu nda ategereje umunsi umwe gusa nyuma y'amezi 9 birumvikana iyo wicaye ugomba kuvuga ngo se ubu buzima bwanjye mfite ni resource nzazikoresha nzabukoresha imyaka 80 nzaba ngeze kuki ugafata imyaka y'amashuri ugafata iyo kubaka urugo rwawe ugafata iyo kubaka sosiyete ugafata iyindi ugafata iyindi ugomba kwigabanya ukayiga niyo mpamvu buriya mugiye gusenga mu kwezi kwa 12 kuri bonana bamwe bajya basengera ibintu batazi imigambi ufata uzugaruka inyuma ukavuga undi mwaka mbese izo nari naribwiye gukora nabigeza kubera ko wiragira ukicura nta muntu ukubaza ni ikibazo gikomeye cyane ufite ububasha bwo kwicara ukavuga ati ubuzima bwanjye dore igihe mbuhaye dore icyo nzakora dore icyo ngomba kugeraho it's very simple niba ufite ubuzima nka resource ziraho ni nk'amazi yo muri Tanganyika gusa atemba ni ikibazo gikomeye hari umunsi umwe uzavuga ati I need you come ngwino usange aho ni ahandi aragabo bahaguruka ariko akavuga uruhagarika noneho ugeze imbere barakwereka imyaka naguhaye tell me can you convince me ko utakagombye kuza buriya ni mpamvu Imana iduha amafaranga kugira ngo Imana iguhe amafaranga no kuba wajya gutekereza icyo uzayakoresha kugira ngo Imana iguhe ubuzima n'ubukoresha uko ibishaka then the owner will get it back wenda ni mudamu ngo ibintu bihamanye no kwiza ariko niko bimeze c'est ce biblique so ikindi nanone ugomba kwibaza ngo se ni uruhe ruhare rwanjye ngiye kuzana kuri iyi si ntabivuze kandi iyo wicaye ushobora kuvuga ngo dore icyo nakoze ku isi ushobora kwikubita mu gatuza ukavuga ngo aha nishake mfe nakoze ibyo nagombaga gukora nta confidence bifite kubera ko utabikoze nta confidence dufite yo kuvuga iryo jambo kubera ko ibyo twagombaga gukora ntabwo twabikoze ikindi nanone one needs to live his life to the full potential ndumva sista yabivuze neza afine yavuze ngo niba nagombaga kubona amanota 100 nkabona amanota 80 mu by'ukuri ntabwo nageze ku cyo numvaga nagombaga kugera ni ukuvuga ngo mu buzima hari ahantu wagombaga kuba uri ariko kubera ko uticaye ngo utekereze uvuge ngo dore aho ngomba kugera n'aha uzaguma aha hantu siko bimeze aka duga ino mafaranga niyo mushobora kubonetse yaya ni muzampanga atahana kaja gucuruza hari umuntu uza wicara akavuga ngo I need to raise $100,000 cyangwa se ukiha intego runaka y'amafaranga ugomba kurezinga kungana ibyo byo ntabwo mwari bitekereje am I right? Tugize sense gusa sinzi abe se wari urwara wicara ukavuga ati nihaye gahunda yo kugeza amafaranga angana gutya muri konti yanjye umwaka uzarangira yageze ukiha disipurine ukabikora bizabinanirana ariko wabitekereje hari ababikora ariko that's good please ariko noneho ikindi kibazo gikomeye si ukugera aho wageze ikibazo gikomeye ni ukuvuga ngo ahangeze niho nemerewe kugera gusa cyangwa hari ahantu bishobora kugera No one will stop you. It's only you can stop yourself. Niwe wenyine ushobora kwibuza kugera ku byo ushaka kugeraho. Nawe icyo nashaka kuvuga ngo ibi biratuma haba creativity, hakaba courage, hakaba
kugira positive attitude. Positive attitude yo ndagira ngo twese turayumva no kuba ugomba kwicara uva ku ibintu bishoboka. Iyo bavuze ngo ntibishoboka njeje biba bishoboka. Wari umugabo wari ugiye gucuruza abaza abanditse bigenda gute. Ati uragenda mukambuka uruzi runuri bari ku ikosi nzi ko ariko iwe aratekereza abona ko inka yaranguye iriya hantu ziraje zigeze muri ku ikosi zose zirapfuye kandi amafaranga y'abandi yatwawe amafaranga y'abandi yafashe arahombye yicaye he mu kirambi cyangwa se mu gitanda ahita ava muri project urumva rero icyo kintu niko tushobora gutekereza ko uzahomba utaragerageza ngo uve ko wahombye buriya abacuruzi ngeza migira ibintu bikomeye cyane bagira ikintu cyitwa kwizera kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa ko bitazagira gute udashidikanya ko bitazagira gute pasiteri ugaraza ko hatumiriza nawe sinshaka kwinjira mu madosiye y'abandi bitakomera ndi kumwe na bamutakiri hano niba umuntu ashobora kwicara ukavuga ngo ndahombye ntarahaguruka ugahomba utarahaguruka ukavuga ngo ntabwo bishoboye harimo ikibazo gikomeye so reka tugire iyo spirit the courage yo kugerageza ibintu next let me conclude by this when you do things that you are passionate and committed for the success will come after you nukora ibintu wishimye umutima wawe uhagurukiye success cyangwa se icyo wifuza kugeraho kizaza kiruka kigukurikira hari uwari wahura n'imbwa yazimiye yabuze iwabo haruguru mu mashamba yaga zikurikira uyu ubonye wese siko bimeze se nanyo ziramba sinzi ko izina ziyemataga nizo zifite ubwenge bukomeye cyane napfa gukurikira umuntu zibonye ariko mwahuraga nayo igasa n'igiye kugunga ariko ukabona itangiye kugukurikira ukanayitwara ukayigeza iwanyu kandi atari iyawe kubera ko the dove is trying to see a refuge in you buriya hari n'ubutunzi buba bushaka refuge bukabura abantu bagira gute ubwacu kandi murahari jean paul yahoze atubwira ibyo muri kuba nk'ubutunzi buri ahandi hose mu bihugu bitandukanye yamanira amafaranga ari hahandi mudatekereza so ni ukuvuga ngo niba ukoze ikintu cyose ukoze ugishyizeho umutima byanze bikunze icyo ushaka kugeraho kizagukurikira kubera ko cyabonye ko ari wowe nyiracyo ni wowe nyiracyo majority of people fail to succeed because they are driven by wrong motives ni ukuvuga ngo impamvu benshi batagera ku byo bageraho ni impamvu bashyira imbere izo mpamvu bashyize imbere zigatuma noneho zibaburuka kubera ko ntizijyanye nicyo bifuza kugeraho kugira ngo ugere ku cyo wifuza kugeraho no kugira imitekerereze ijyanye n'icyo kintu when people are motivated by money they are more likely to do things that they are not really meant for iyo ufashe amafaranga akaba ari ishyira imbere ufite probability nini cyane cyangwa se amahirwe menshi yo gukora ibintu utakagombye kuzakora mu isi akantu twavugaga kera tukiri abana ngo money made man mad amafaranga muvuga amafaranga ni impapuro zisanzwe they will follow you they just need your ideas the ideas creates money amafaranga niyo ashyiraho ibyo ushaka so iyo ukoze ikintu cyose uri driven n'amafaranga it's a short motive n'ikintu ariko niba hariho impact ushaka gukoraho byanze bikunze uzabona n'ubushobozi bwo kuyakora niyo mpamvu iyo umuntu akoze project akayitanga mu ba donors they don't fund the project they fund the ideas nta n'ubwo bafandinga wa muntu baba bareba ibitekerezo afite n'icyo baha amafaranga they finance the idea not people waba uri muremure waba uri mugufi waba wirabura waba uri umuzungu as long as you have a very good idea one will give you money you need to make it happen money should come after ubwo ndimo ndabwira ba basore bacu bakurikirana amafaranga bakareka gukora ibyo bagomba gukora thank
tukiyaje nakuze alere tu sibyo ubwo no kuvuga ngo nimbabwira nti mukire ngo ufite ubwo mugomba kwiga abasore sibyo abasore bari muri twe bo n'ababyeyi bari muri twe bafite nabizo bagomba kwiga njyewe niga doktora niganaga n'umubyeyi ufite umwana utungana namaze dese why are you doing your PhD arambwira ngo impamvu ndimo gukora PhD nuko nabyifuje kera sinabiko ariko ndashaka kuzapfa narabikoze kugira ngo ntazapfa mfite umubabaro yuko ntabikoze abana bacu tugomba kubafasha bakiga kandi ni amahitamo icyo umuntu ahisemo nicyo agira gute abona ndabaha urugero njyewe kugira ngo nsubire muri kaminuza nakoraga muri World Vision Pastor Tambo yakozemo hari mu bihumbi bibiri akoramo n'ubu aracyakora umusore navuga agiye mu Rwanda nawe iwe yabaye international so nje kukubona akazi ka mbere muri World Vision muzi ukuri nta seve nari mfite abibutare murabizi fatirwa nahaye amazina yanjye umunyeshuri mugenzi wanjye wari umwe mbaga igikiga namwe ari numvise muri World Vision barimo gushaka gutanga akazi noneho nanjye ntwarira Yosefu Yosefu nta kintu cyari kirimo uretse kuvuga ko wize primaire aha wavukiye aha secondaire wigira aha ukaba urimo kurangiza kaminuza ariko utarana defana so ajyanye isibe barayifata ukenduka baraduhamagaye so ndagenda ndakora ikizamini baramfata so nakoze hafi imyaka ibiri muri iyo myaka ibiri rero haboneka opportunity yo kujya kwigisha muri kaminuza babishyize ku isoko abakeneye kuza kwiga kubera ko njye nari narabitekereje 97 nk'uko nababwiye nahise ntekereza gusubirayo muri kaminuza baduhembaga icyo gihe amadolari agera kuri 300 icyo gihe ari nk'ibihumbi 160 z'amanyarwanda at the same time muri World Vision barambwira ati twakubonye umwanya muri Zimbabwe ugiye gukora as an expatriate aho bazajya baguhemba 300 ku kwezi where can you go aho wahita muri Zimbabwe ariko njyewe nahisemo muri kaminuza aho nabo baguhemba kimwe cya cumi kubera iki kubera ko nabonaga mu gihe kiri imbere nzabona ariya amafaranga namaze no kugera ku cyo nifuzaga kwiga masters wenda na doctorate hano tusubira umusaza nabwira abantu nti mbagisha inama kuko nimbagisha inama waranyita umusaza reka nkore nigisha inama njyewe nkore ibyo numva umutima wanjye ushaka I decided hano ubona nigisha inama kuko naravuze ninde no gusenga si ibisengera kubera ko ntitujya tuvuga ngo reka mbisengere ngo ngishe inama imana nibaze ndabibaza ko niyo nahise adomo zaje muri kaminuza I decided to go back to the university. Aho twari turi kumwe icyo gihe n'ubu turacyakora kuko njye nabwiye umukuru wawe nawe ndagiye ariko nzagaruka dukora ari no mu bundi buryo buriya n'umugabo yavaga akazi nkajya kubakorera muri consultance arabizi he gave me some contract so bivuze yuko nta kintu kigomba kugukanga ngo ufate icyemezo gihubutse kitajyanye n'icyo wifuza kugeraho mu buzima bwawe kandi navuze yuko ikintu gishimishije nuko wapfa wakoze icyo wifuzaga gukora zaza next ikintu nanone in all labor there is a profit umurimo wose ukoze ushizeho intoki za harimo inyungu handagira murayumva cyane kuri there is a profit in all labor that you do nta kintu ushobora gukora wagikoze neza ngo ubure lose nanone mu migani 20 n'umunani na igice cya 28 19 aravuga ngo he that tilled his land shall have plenty of bread but he that followed after vain person shall have poverty ntabwo bavuze poverty gusa poverty enough uvuga ngo wa wundi udakora wa wundi ukora azabona umugati wa wundi udakora agakurikira ibiganiro gusa by'ababi azagira ubukene kandi ubukene buhagije so we have to work tugomba gukora cyane ikindi nanone hard work is the wealth of the poor gukora ni ngombwa akazi kose nk'uko sister yavuga akazi kose ushize gukubona ugakore bavuge ngo uyu muntu nta wundi mukozi twifuza nuje gusezera bakonge nibiba ngombwa gusezera kandi bakonge nuje gusezera bakose sinzi niba bajya babikora kuko babonye kuri umukozi ariko se wowe uragenda ukore bakwinube iminsi yose bizagenda gute hari abantu bahindura company cyangwa imyanya itandukanye kubera kutumvikana n'abo bakorana nabo
only map that leads one to his or her desire is working hard. What is your gift to your country or to the world? Novada, you the next. There is any number to grade. Number is to go. Uko, uncertainties, lack of consistency, career pathway, uka komezu hindri kindu chose. Mufati kindu kime mbugi kuri kirane, kugeza we mbugi kirane. How are you going to become an expert? Kandu wana bihumiza. Na ushura kuwa, ina radiwa wenye mbugi, nutara kikize mbugi kire kire. Siko imeza se? Ugomba kuguma hano, ukakora, ukakora kire kire kire, ukabu atreka mbindu, harakize kumbindu. Ikini nanone, what is your altitude at work? Niye attitude ufitiye mu kazi. Uri murakora kugira ngo ubeho, uri murakora kugira ngo uhindure, uri murakora kugira ngo ukoreshe imbaraga ni what motivates you to work? Ibyo byose tugomba kubizirikana. Are you a free rider? A free rider ni ukuvuga ngo ni nk'uko twaba turi muri cooperative twe tugakora wowe nuko ariko twajya kugabura imigabane yacu kaza nawe bakaguha. Uba uri umutegaje. Hari abantu bavuga ati reka dusunike dusunike mwaje no guterura ikintu wakajenje kagureka mareka ari bafata hakomeye kuko reka atari wo ufata hakomeye yari firo no muri sosiyete hari abantu batuye babona ikintu gikomeye bagatinya kugifata ati reka tureke nibo bari kubera ko udashobora kugifata ubwo baburiye muza gutuma abantu bafata ibyemezo bitari ngombwa aho ukicaye ukareba ikintu gahita ugira ubwo ugize ubwo wasekuye ubwo wani iki kwanza ubwo wagufata. Can you touch? Fear. We should have put the fear score. And we should have put the fear score. We should have put the why can't you face the situation? We should have put the fear score. And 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 we should have put Atina mazi yomu kikomba zante rungomu. Amazi yomu kikomba kute yungo wakute. Urufu mnumu ka ukufuka wedi mso yukwe rungomu. Nungu na chami. Wamazi yomu kikomba zante rungomu. So, ungo wani kinu kile chami. Mwuri ana wano wichara bakumva wari. Mwuri ese kinte rungani. Why? You have to master your environment. Ugomba kufata anjira ni mayao, kaini mvao kana hini. Next. Mzuri makunyulamu. So, nila hali cha dushaka kuzawa, mimi akili mbele, we have to dream today. So, ikio tulima kura otumunusi, mzuri viza atuma, tuwa watu gomba kuwa tulibu inyo. Ikiye nido nuvana alivu za hali ya, kwa tutagomba ukwa libe nukwe la wangi wano. Ikiye nana wane, the person you should blame for your failures is you. Ya ilu mwono chiru luvanza, wichi luvanza wenu. Don't blame anybody. Where in the witch you advance? Next. Now, akaka anorewa na kuka na kome. The person that I must know, munu ngomba kome. Nje uko mba kome. The person I must examine, tango se assess. Nje uko mba kome, assess. The person who caused me problem, nje uko mba kome. Umuntu ntere bibazo ngewe. Umuntu ngomba kumenya ngewe. Umuntu ngomba gusuzuma ngewe. Nanone the person I must change. Umuntu ngomba guhindura ngewe ngomba kwihindura. First of all. Next. Wakoze cyane kontegera ufashanya mu gihe. Kongera machine menshi cyane wanakomoka mu kiganiro cya Ngoma Bosebo ikadushimire Prof Zoza mwanya mwiza yatanze ku kiganiro cyiza yatanze ukuri twagushimiye byimazeho reka muri uyu mwanya mbere yuko dukomeza n'izindi gahunda turabanza turabizi ko harimo ibindi biganiro bikiri inyuma hari abandi bashaka kuvuga hejuru education kandi baracyari.